yabayemo siko abantu bombi uvuze amakuru n'ubuhamya bwabo tugaragariza ko bari abakozi bo mu rugo eh oya se na Ezekiel se anyuzeyo ubwira aho yabaye se eh hano 10 kangahe kwa Pastor Françoise bo anyway kuba siwomba jije se ubwo niba utangiye kumva ko wazamutse ugiye reka baze bakoshyoshye burankunda abantu bo mu Rwanda nabo hanze yarwo ba diaspora message zabo zo kuri comment ziba ziboshya umuntu arakoshya baguteye akanonya gahita yimuka akajya kubwira undi atari kuba nkuri inyuma gitinya abantu bakuvuga ngo tukuri inyuma baba kuri inyuma nyine bagenda bareba aho kanagiye ngo bareke kanajya mu cyobo bagaruke baze kujya inyuma ya Robert hero uvuga neza se kontrola ibyo uvuga vuga neza ah ubwo atangire hejuru ikigano kirananira kiragira none hari ibintu mbana nkabona biri kuzaho umugayo kandi ngo abantu ngo nabavuga butumwa bwiza musubire ku isoko ejo nakoze ikigano nkubwira ati hari abagore batanu n'uyu arimo aravuga uyu yabwirije wewe ni wanahava uri kumva ariko niba mutangiye kuzana amanyanga kwa ngo muri ibibuga by'indege mugize gute nagubwa ari ubutumwa bwiza Ezekiel nabo muri abahanuzi akabaye nako kajya gutandarazayo yagiye kumunda mutuka biturutse kuki usigiye ko nabasuzu kuki atavuze Brigitte ko nabonye ari bazamanze kuzana ikigano ko agiye muri Canada Mama Charlene utinya Pastor Bishop Brigitte niwe muntu wazanye ikiganiro bwa mbere havuga kugiye muri Canada iya sesengura aho ugiye niba ugiye gushaka cyangwa ugize gute akurikije ibyo wambaye asanga batamuruta wenda asanga batamuruta yarebye waruta ni ibyo nyine yarebye waruta asanze zina ako ariko abantu bakwiye kurinda ubutumwa bwiza kugira ngo butajyaho umugayo uburinda mu buryo bwose ko wambara ukuvuga ukugenda ki kukibuga kidege wagiye wa defirije urabizi ko imico yawe na norme zawe uri mu itoro rya DPR ritabyemera rifite imico nk'iyo ngiyo ubwo ntushyize icyasha kuba wabwirizaga ugiye wa defirije ngo ntibakuvuge ngo izina ryawe rirabagaburira barareka kukuvuga gute bataguhugura Paulo yandikiye Timoteo ijambo ry'Imana amubwira ngo iki yaramwe ngo Timoteo mwana wanjye mu gihe kizaza abantu bazaba badashaka kumva ukuri bashaka ibijyanye n'amarari imitima yabo ngiye kujya ku kibuga cy'indege misubire musi ikibazo nta muntu bitanezeza biri mu bintu bishimi umva ibyo bavuga kuko nkurikije comment nge narebye nabonye bamwe bahagaze ku ruhande rwa Mashare n'abandi bahagaze ku ruhande rwa Ezekiel mu byukuri z'intambara aba bakristo barimo cyangwa se aba bakurikira barimo barwanazo eh so amaherezo yazo nizi ikintu gitangaje ni byo yakoze ari byo kwiyemeza cyeri abakurikeze cyeri bakumva ko Ezekiel ibyo yakoze ari byo Yesu agwijije abafana kurenza uko yagira abakinnyi Yesu agwijije abafana kurenza uko yagira abakinnyi abafana agwijije abahumbyi kurenza uko yagira abasaruzi kandi bisarurwa ni byinshi Niba Mama Charlene na Ezekiel baresemo kumu abafana ba Yesu bakanga gukina mu ikipe ya Yesu ya batanu b'abanyabwenge uragira ngo abafana bandi bagenze babareke kubavuza ha madebe n'amakondera n'amanuza nazavuvuzera bakurikira nyine bose ni nkabo niba umuntu abwiye Ezekiel ngo ibyo urimo ni ukuri ndakabwiye Mama Charlene ibyo urimo ni ukuri ubwo umwe ubwira Mama Charlene ni nkabo Ego bgashize narakubwiye ngo umuntu asa n'icyo akora. Aba bantu umuntu ukora ku cyuma asa n'ifu. Aba bantu ko bashobora kuba babizereramo.
abashoko babizera muri M.Charlene abandi bakizera muri Ezekiel mategereze nyine nibagera sinakubwiye ko babari inyuma nkuko uri kubivuga ngende nyine mu bugunye mu bakurikira urubanza ntabwo rushaka ko ari kuri M.Charlene na Ezekiel se ubona bakaba ari inzira kanenga none siko bibiri ivuga umuntu yobye umwana mutoye ubugingo bwe bumubarwaho ugira ngo se bara nta bugingo bw'abantu bikoreye bagiye kuzajyana ku mwobo wa Gehenome bagasanga bahagaranye na bagati nizeraga muri Ezekiel disinzi ko ari umuhano zinzeraga muri M.Charlene nzi ko ari umuhano niba hari ikintu umuntu abakwiye kwitondera Yes, rekananye ngusuza ikiganiro ni Gospel Valley. Gospel Valley. Yego, romba umeze gute? Meze neza ndashimana. Eh, kuba twumvishe bwa mbere umwaka mushya muhire. Umwaka mushya mu cyagari wa mwene wa muhungu wacu. Eh. Imana izabarinde muri uyu mwaka. No kuri Imana izabane nawe. Ikiganiro ni Gospel Valley twagarutse. Yego. Ntabwo tukivuga episode zimaze kuba nyinshi cyane. Yabaye nyinshi. Ahubwo abakunzi bacu bagende basharinga ibiganiro cyane. Eh ara abantu bakunda kubikora ari umushuti wacu itwa Rahisa njya nkunda kubona aradushyaringira pe Imana mu mugisha Yego Yego Aha ruba rero muri Gospel Valley tuba twibaza ibintu byinshi bitandukanye Reku imunsi n'ubundi turagaruka ku murimo w'Imana n'ubundi Yego turagaruka ku murimo w'Imana jo hari inkuru narindimo ndeba Yego twari tumaze iminsi tutabona abantu bitwa cyangwa se bambaye umwambaro w'ubukozi bw'Imana bashyamirana kuri social media ukabona bya yakamvuga ngo byarenze urugero yego ariko nongeye gusa nkaho nangiye kubibona aho hari ikiganiro yembonye cyuwitwa Ezekiel ngira ngo abantu benshi barumuza afite na channel yitwa Kiranuka TV yego na M.Charlene na wagira ngo yitwa M.Charlene official official nabonye rwose barimo guteana amagambo bimeze nabi se ndibaza kwa abantu bose bambaye umwambaro wo kuba kari abakozi b'Imana kuki bari guteana amagambo kuri ura rwego yego amagambo atari na meza arimo ibintu meze nk'inkyuro kumva kibaza ibintu birahesha isura ki icyo wemera ko umuntu abaho bingana nuko atekereza eh oyas ngo umuntu abaho bingana n'intekerezo ze abaho bingana n'intekerezo ze kandi abari inkuru z'amateka yabayemo siko abantu bose bombi uvuze amakuru n'ubuhamya bwabo tugaragariza ko bari abakozi bo mu rugo eh oyas na Ezekiel se yanyuzeyo ubwira aho yabaye se eh hano 10 na kangahe kwa Pastor Françoise. Bon anyway kuba. Siomba je sais. Maese. Nawe. None se bon anyway reka wenda simbizi ibyo wenda bishobora kuba ruhamya bwawe. Uise seka kubera uzuko. Ese ibyo bihurira he nibyo tubona uyu munsi kuko urumva ayo na amateka yabo. Nibyo banyuzemo ariko si uyu munsi haraho bihuriye nibyo barimo nakubwiye ngo umuntu abaho bingana nuko atekereza uri buka Dawid ajya gushima Imana imimaso y'abakuru be yavuze bingana nuko yari umushumba yaravuze ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye buriya iyo abari shama bahisemo ari kuvuga ngo Uwiteka ni afande wanjye kuko ari umusirikare umuntu avuga bingana n'ukuntu angana wowe wavuga ngo uri umukozi w'Imana uri gukorera Imana ubundi se umurimo w'Imana ni ikevo umurimo w'Imana ni ukwizera uwo Imana yatumye niwo murimo w'Imana hanyuma ukajya kuri kamera ukajya gutuka mugenzi wawe ukajya guhayirana na mugenzi wawe iyo niyo message muri gutanga y'ubutumwa bwiza umwe ngo ntuzapfa utigejeje kuri njyewe ndi umustari who is the star nyine ndagira ngo twibaza abantu benshi rero ntabwo bazi gukora management y'izina ariko ziko mbona abantu bo mu Rwanda basanga bitwa ngo ni abantu bamenywe n'abantu umuntu amenywa n'isoko ryano rya Kimironko ryonyine agahita cibikuba n'amaduka n'amasoko ngo ni n'irya Nyarugenge ryamenye ubu umuntu ufite cano y'ibihumbi 35 akwiye kujya mu mboni z'abantu kuri kamera agatongana ngo ngende umustari azi gusacinga akajya gusacinga akajya abona abandi badamu bafite ibihumbi 250 cano yitwa Gasaro TV rayizi ikorwaho n'umudamu ko ataraza ngo yikomange kugituza avuge ngo ndi umustari bw'izina ryanjye ritunze benshi
ariko yose umuvuga butumwa undiwe no muvuga butumwa none se niba abantu batazi kwihesha gaciro nk'abana b'Imana niko bibirivuga nihesha gaciro nk'abana b'Imana ubwo simurutwa nuwo ngutajya kuri kamera ngo yandarike birangiye bifata nko kwihandarika ya Ezekiel y'abana mu mashanire nimukaje muzana umurimo w'Imana ngo mushyireho icyasha abantu birwe bange kuvuga buriya iteka ryose umuntu waguye avuga bingana nuko yaguye eh oyas ngo umuntu waguye avuga bingana no kugwa ushaze bako baguye se maze agatsinda bigira intyoza ugasanga ibintu bari gukora hano ku mbuga nkoranyambaga sibombajije hari giye kizajya kigira tukabwiza abantu kuri kumusaraba izina ryanjye rirabatunze ritunze bangahe umuntu w'umudamu kwiye kujya kuri kamera akabwira abantu ko agurira umuntu boxer ikariso niba rya byo ryabatunga niwashimira Imana ukavuga ati ndashimira Imana ko nibura Imana yampaye izina ni ngombwa ngo ujye kuri bacyura ngo bazapfa bategejejeho ntibazigezaho niba Imana igukuye mu rugo nk'uko wavuze ati nari umukozi wo mu rugo ikagira ahandi kugirika kugeza kuri YouTube nk'uko uri kubivuga niwagakwiye no kuzubwira abandi ngo ntibazapfa bahageze ikugirira neza niyo yitaye no ku bandi kucyumva ko irugenda Imana yagufashije kugeraho abandi itabagezaho usanga yenda hari urwego uruhezi uruhe ngaho mbwira uruhe ejo muri ni ifoto yari ku kibuga cy'indege The Ben nagenda ibinyamakuru byose bigatera hariya Bruce Melody nagenda ibinyamakuru bigatera hariya urabutahinguka mu gitaramo cya Israel mbonye hano kuri Beka Arena udafite n'ubushobozi bwo kwishyura ngo ujye mu gitaramo nk'abandi bastari hanyuma ndi umustari ukirwa utonganira aho ngaho kuri kamera nawe bishyize ko none se yaguye ko yabuze itike imujyana mu gitaramo n'urugero ntanzi umustari utamenye aho abandi bastari bagenzi be bari ni umustari nyabaki ubuze ni umustari kurusha twane rutayisire docteur Nujye ubona ko abahamagara none abitwa bazitara akavuga ati muzano basenge mbigisha ijambo niba wumva uri umusitari wagize izina rikomeye riruti rya Yesu duha urugero uhamagare banita pendo n'abandi basitari bose niba urukore nk'ibyo nka kano kana kamerisi kakoze muri Jens Comedy kabahamagara akavuga ati imiti tunayite umusitari we yari umusitari ni umwe ni Yesu Kristo mwizera naho yaba ariho naho yaba yapfuye azongera abeho ni nawe ufite izina ritunga benshi zina rya Yesu niryo ribeshejeho abantu benshi naho irya mu mashariye ntago ribeshe cyokoza tamuneri zibazishyiraho ariko si nawe mudamu bashyira kuri tamuneri kurusha abandi ubuze yarusha Pastor Mutesi kujya kuri tamuneri niho haza n'undi wakoze ibindi bazamushyiraho YouTube ize kwishyiraho tamuneri aba YouTube ko bashyiraho tamuneri bitewe na situasi irimo wakumva izina rya niryo ritunze abagabo ku buryo ushobora kuvuga ngo abagabo bagura boxer ku izina ryawe bira amahire twemere ko bariguze ribahesheje ayo madorari ni ngombwa se ngo bibi byirato iyo umuntu iteka ryose haraba buriya gisoma bibiliya muvandimwe nkunda kubwira abantu uri kumva nubona umuntu aje kuri izi za YouTube akamara umwaka yirwa akora ibiganiro atarafata ijambo ry'Imana ngo aryigishe ameze nka wa mukobwa gutereta ukamarana nawe umwaka ibiri utarabona yasomye bibiliya ngo nimugeza mu rugo iwanjye azayisoma nakubwiye ngo umuntu waguye avuga nk'uwaguye rero abatwumva arazava ko amashayene yaguye bazava ko Ezekiel yaguye bombi bose baraguye nibasubire kwivuka urufatiro njye mureka bose baraguye none nose ufite metero ipima agakiza se bibiliya sivuga iki ivuga abantu ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo bera niba abantu bari kuvuga ko bagiye mu ijuru umwe akaza kuri kamera akavuga ko atunze umwe amugurira box ubwo bashobora kuba bafite gahunda kuko ntabwo umuntu w'umugore yajya kuvuga ngo yaguriye umugabo box atafite ukuntu yabonye box yashaje ngo amugurire ishyashya ariko yabashaka kabigura kuko bamuvuze bamuvuze iki se mama Sherene afite iki kandi nawe uri kumuvuga ndi muvuze bitewe n'ibyo yazanye si nawe wenyine ndi kuvuga na Ezekiel ugira ngo se ni mama Sherene wenyine ndi kuvuga reka abantu niba bazanaho icyasha cyangwa se donko icyasha ku murimo w'Imana nk'uko wabimbajije niyo mpamvu twicarana tugakora gospel var kandi ibi bintu murimo ntago ari byo ntago bikwiriye
ari umugabo umwe mu minsi yashize yaje hano ngo yakoze impanuka ari yogosha mu minsi itatu mbona umusatsi wameze uyu nawe yagiye ati ngiye ku kibuga cy'indege nta minsi ibiri iranashira nta n'umunsi n'umurashira uri kumva mukanya nabonye ikiganiro muri ararume ari hari gukorera ibiganiro nta n'umunsi urashiramo asanga yarasize abikoze akavuga ibyo yagiyemo se yakoze ikiganiro yurira indege turi kugenda cyangwa ikiganiro akaba baragifasha agenda bakagishyira hagarutse eh sawa eh ariko se abaya niba muzi kuryoshya mukatwereka amafoto ko nkurikira amastati yabo ko ntabonye mwageze otawa cyangwa se na hano ku kibuga cy'indege cy'i Burundi kwanda daye ngutwereka tandi ko se abasesenguraga ariko numvaga bavuga ko yagiye Canada nanjye mvuze otawa azibyo ko na airport ya otawa twabonye kuri stati ego postinga sene ngo kutashimima niba yarakurije kutashimima ngo twereke ko wagezeyo igitangaza n'ukurira indege cyangwa igitangaza n'ukugeraho warugiye nkuko byari bigushimishije agiye mumenye ubwenge hari inkuru za ku mihanda abantu baza bagahimba bagasikubitaho ngabantu ibi bintu abantu nibatabivamo ngo basubire ku rufatiro rw'ijambo ry'Imana bizagenda byo nakubwiye ubwashize twakoranye ikiganiro nkubwiye ko abagore n'abagore bazi kuvuga neza nabagore bazi kubwiriza neza nibagaruke ku isoko bazi babwiriza ijambo ry'Imana dukumbuye uko babwiriza abantu mangu kuri nta kintu kubatwaye kwese katakivuga ijambo ry'Imana bari mu matiku nk'aya ngaya bibira bango mwihesha agaciro nk'abana b'Imana bagaburi ibyera iyo Imana iguhaye umugisha wo kugira ngo abantu uvuge bakumve bagutega amatwi ubukwiye kurinda uwo mugisha Imana iguhaye ntabwo ubukwiye kuwushyiraho icyaje kuba kuburi intyoza uri Ezekiel uzi kuvuga kuburi intyoza uri Mama Charlene uzi kuvuga ni kimwe ariko si byo uvuga birinze ubutumwa bwiza ntabwo buri kugirwaho umugayo mwerure muvuga ati rero ntabwo tukira abavuga ubutumwa bwiza turi barutwitse ubu DJ Brian yaje hano kuri kamera aravuga ati ngende rutwitse bikaba bizi ko ari rutwitsi nsabaraza kaza hano kuri kamera agatukana eva reka nko buri abantu nago bazi kurinda ubutumwa bwiza nsabajya yica bati nge nguhe nyoko n'urugero nyine nguhaye ubu nge nibeshye nkabivuga kuko ari umwambaro nambaye wivuga butumwa nago byasetsa abantu nkuko sabi yambaye umwambaro wo gusetsa abantu ahubwo nabashyize cyasha kuvuga butumwa niba yicara kwa mbere kwikomanga ku gatuzo ufite izina niba ari kintu Imana yanga ni umuntu wizamura bibira banga umuntu wishyira hejuru azacishwa bugufi ari kuwucisha bugufi azahabwa ingorano z'icyubahiro ufite izina rikomeye izina ni ikiza wasomye ijambo ry'Imana se Salomo yanditse ngo ikiza haba igihe umuntu azamuka n'igihe amanuka ubwo niba utangiye kumva ko wazamutse ugiye reka baze bakoshyoshye burankunda abantu bo mu Rwanda nabo hanze yarwo ba diaspora message zabo zo kuri comment ziba ziboshya umuntu arakoshya baguteye akantu nyagahita yimuka akajya kubwira undi atari kubaya nkuri inyuma gitinya abantu bakubwira ngo tukuri inyuma baba kuri inyuma nyine bagenda bareba aho kanagiye ngo barebe ko kanajya mu cyobo bagaruke baze kujya inyuma ya Robert hero uvuga neza se kontrola ibyo uvuga uvuga neza Ah. Ubu atangire hejuru ikiganiro kirananira. Kiragira none ngo. Hari ibintu mbona nkabona biri kuzaho umugayo kandi ngo abantu ngo nabavuga butumwa bwiza. Musubire ku isoko. Ejo nakoze ikiganiro nkubwira ati hari abagore batanu n'uyu arimo. Aravuga uyu yabwirije we ni one have. Uri kumva? Ariko niba mutangiye kuzana amanyanga kwa ngo muri ibibuga by'indege mugize gute nagugara ubutumwa bwiza. Ezekiel nabo muri abahanuzi akabaye nako kajya gutandarazayo yagiye kumunda mutuka biturutse kuki usigiye ko nabasuzu kuki atavuze Brigitte ko nabonye ari we wazimanze kuzana ikiganiro ko agiye muri Canada Mama Charlene utinya Pastor Bishop Brigitte niwe muntu wazanye ikiganiro bwa mbere avuga ko ugiye muri Canada iyo asesengura aho ugiye niba ugiye gushaka cyangwa ugize gute akurikije ibyo wambaye asanga batamuruta wenda asanga batamuruta yarebye waruta ni byo nyine yarebye waruta yasanze zina ako ariko abantu bakwiye kurinda ubutumwa bwiza kugira ngo butajyaho umugayo uburinda mu buryo bwose uko wambara ukuvuga ukugenda
kiko kibuga kidege wagiye wadefinije urabizi ko imico yawe na norme zawe uri mu itoro rya DPR ritabyemera rifite imico nk'iyo ngiyo ubwo ntushyize icyasha kuba wabwirizaga ugiye wadefinije ngo ntibakuvuge ngo ngizina rya wira bagaburira barareka kukuvuga gute bataguhugura Paulo yandikiye Timoteo ijambo ry'Imana amubwira ngo iki yaramwe ngo Timoteo mwana wanje mu gihe kizaza abantu bazaba badashaka kumva ukuri bashaka ibijyanye n'amarari imitima yabo ngiye kujya ku kibuga cy'indege misubire musi ikibazo nta muntu bitanezeza biri mu bintu bishimisha kuko urumva n'inzozi ziba zikubayoza ibintu taruzi ariko se ubutumwa bwiza uburindishije ni ngombwa ngo uhite utindaga agaciro zo kuri umubyeyi kwajya guza kubwiriza wambaye ibitenge uri kubwiriza wambaye ibitenge uhindutse ute ku buryo ugenda wambaye nk'abakobwa nyine ubwo ugiye gushaka niba wiyambitse nk'agakumi umeze nk'inkumi nyiri igiye ku isoko bavuga iki si bareka kukuvuga ariko ni uburenganzira bwo kwambara namubujeze uburenganzira bwe erega buri tugira itegeko nshingano mu Rwanda ryemerera umuntu kugira aviye sibyo ntago murenganyije ngo yambaye gutya kuko kwambara ni uburenganzira bw'umuntu turi kugendana erega evo ibisi igira amategeko yayo imana nayo igira amategeko yayo niba winjiye mu bwami bw'Imana navuze ngo kuba ubusura ko n'umunyamakuru si binyamburaho indangagaciro z'ubukristo ngomba gukora itangazamakuru ariko ngundi korana n'indangagaciro z'ubukristo kuba uri umuvuga butumwa sibyo ntago bikwanda indangagaciro z'ubuzima ariko n'ubuzima nibukwiye ko kwambura indangagaciro z'ubukristo ni iki ni kuhugura abangaba ariko Roba reka wenda tugaruke harimo utuntu wavuze amugana nanye cyo ko numvishemo yego harimo ibintu ngo kutazigezaho hari yageze yes ngira ngo ibintu nk'ibyo ngibyo ese koko hari urwego umuntu ashaka kugeraho undi akaba atarugeraho ni wowe ushinzwe gupima inzego abantu bageramo none se niba bivuze uyu munsi afite 335 by'abasubscribers si kuri YouTube bahahira bombi Ezekiel afite 23 ko bose ntagariho bahahira gusa wabwirwa n'iki kariho bahahira gusa mvuzaho mbonye none njye kuvuga handi ntazi ngerega ngomba mvuzaho nzi nkabona no kuri akuri indege agiye guha ariko ntabyo nzi sibyo ndi kuvuga njye aho nabonye bahahira ari naho yavuze sibyo yego aha buri yo ushobora no gusanga none se nibagiye kwandikiranwa wamenya barandikiranwa igi biki baraziranye hakose uburyo baziranyemo nibwo ngombwa ngo babuzane muri media uyu munsi ze kwavuze ngo afite 335 isi ko yicuri kutamenye ubwo Ezekiel ejo nawe nageza 50 ya musize azahita garuka ati wabonye ko afite izina bitakwigezaho ari izina cyo kuza Ezekiel atarageraho mama Charlene yagezeho mama Charlene ni umudivorce Ezekiel ntagararigeraho ese kandi nawe ako mama Charlene ntagara umudivorce ni umusepari kanyweje iryo jambo ni umusepari Mushirene ntago ari umudivorce sibundi ni so kutabana n'uwo mwashakanye ariko yavuze ko batari barasezeranye yavuze ko batari barasezeranye bose ari barabyaranye ariko mariage ariko ni iki mariage ni ramyambara umubona abantu bambara nta masezerano mariage ni ihuriro ry'abantu batatu imana igaho umugishika naremeramo ntago yaremeye Mushirene se kwese niba temera ko papa Mushirene mariage ni ihuriro ry'abantu babiri hakahagararamo imana abantu bakemerana kuba buriya abantu benshi njyagunda kubabwira imbere y'imana uzi mariage ziriyo uzi imbere y'imana mariage ziri imbere y'abantu izanditseho uburaya izanditseho iki umuntu wese mwabonanye mukaryamana mwajyanye amasezerano yo kuryamana mwamukoze mariage uzambwira utatuganiye ku kiganiro cya mariage ibi byo kujya kwa padiri no kwa musenyeri no kuri leta bijejeje ubundi bacuruze mbere mariage yarebwaga yarebwaga n'Imana n'abantu bagiye kurongorana ubwabo bombi n'imiryango yombi basanga gahunda yarakozwe yindi bakakubwira ati subira ni mari yawe subira ni mari yawe nsanze gahunda hari indi mariage yabaye niko na bibirira bivuga ivuga ko iyo usanze umugeni wawe gahunda yarabaye mbere nyine ubwo hari undi yakoze ubukwe nawe utwaye umugore w'abantu ndibuka Aburahamu avuga ngo Sara ngo ni mushiki we umwami wo muri Egiputa arambwira ati ibi bintu wankoreye ni ibiki
kuki wampaye umugore wawe kandi ziko ari umugore wawe usigerega satani ugenda turi kisi ubu uyu munsi tuvuga ngo umuntu wisugi ni yabaye ikibazo muri muri iki kinyejana turimo ariko ubundi umuntu yajyaga gukora mariage yayiteguye niba mama Charlene rero na papa Charlene barabanye ibyo kwa ngo ntibasezeranye babiye kubana batasezeranye hari umuntu bana nundi kugira kurogo babyarana batagiranye amasezerano baba yafitanye none si sezerano bavuga ni iri ryo kwa padiri Sezerano rikomeye ni ryo mwagiranye mbere yuko mubana mbere yuko padiri abyemeza mbere yuko padiri abyemeza ukuguhura kumusore n'umuhungu bakavuga ati nzakurinda nzabana ukamusezeranya nzagukunda baroma cyangwa se mukana byandika mu maretere kuko amasezerano akorwa mu buryo butatu hari ubwishusho uri kumva hari ubwinyandiko n'ubwimvugo ubwo buryo bwose yo mubivuga kanwa k'umuntu kararemo ukimara kubana ati ndabona n'umukobwa mwiza uzambera mama w'abana ubwo nyine uramusezeranije iryo sezerano none basezeranye bajya kubyarana batarasezeranye ko ataje se ngo dusezerane ko ataje kundeba ariko ibintu ari nundi mu bishop nabanye ngo niba ari rwibusebura niba ari indi hakubi akama titire mwandika ngo muri abakozi bishop ujya kuvuga ngo amaye na murongo ubwo ni bishop nyabake kuvuga bishop wa damuru akumva oya none se tureka ase yabivuze koko nabonye titire Ezekiel kuri arabivuze reze yajya kwandika titire ni titire byo na ni titire ubwo ngo bashyizeho simpamye kuri umukozi w'Imana se kuki iyo titre tuvuge ko atabona ikiganiro yakoze kwa Ezekiel ngo anagikurikirane akore follow up mwati ibi bintu Ezekiel wanditse sibyo ubwo nuko ko nawe yabyemeye ubu tuvuga ko iri link rwisebura tayibonye ko yagarutse kongera gukora ikindi kiganiro ari kujya gukora ikiganiro hatazi ibiganiro bye ko bari kubisohora umuntu niba yanditse titre ko gushyira icyasha uri kumva ugomba kumwama ubwo yabyemeye nawe zaje nyihangana arije bango mwako iyo ngeze ku kitwa umurimo w'Imana nkukora nkuko Kristo yabudusabye kukora anyway roba reka tuve kuri aba bantu gatoya tureba ahubwo aba babakurikira yego aba bumva ibyo bavuga kuko nkurikije comment nge narebye nabonye bamwe bahagaze ku ruhande rwa Mashare n'abandi bahagaze ku ruhande rwa Ezekiel mu byukuri izi ntambara aba bakristo barimo cyangwa se aba babakurikira barimo barwanazo so amaherezo yazo nizi ikintu gitangaje ibyo yakoze ari byo kwiyemeza cyeri abakurikiye ze cyeri bakumva ko ze cyeri ibyo yakoze ari byo Yesu agwijije abafana kurenza uko yagira abakinnyi Yesu agwijije abafana kurenza uko yagira abakinnyi abafana agwijije abahumbyi kurenza uko yagira abasaruzi kandi bisarurwa ni byinshi Niba mama Charlene na Ezekiel baresemo ku abafana ba Yesu bakanga gukina mu ikipe ya Yesu y'abatanu b'abanyabwenge uragira ngo abafana bandi bagenze babareke kubavuza amadebe n'amakondera n'amanuza nazavuvuzera bakurikira nyine bose ni nkabo niba umuntu abwiye Ezekiel ngo ibyo urimo ni ukuri ndakabwiye mama Charlene ngo ibyo urimo ni ukuri ubwo umwe ubwira mama Charlene ni nkabo Ego bgashize narakubwiye ngo umuntu asa n'icyo akora. Aba bantu umuntu ukora ku cyuma asa n'ifu. Aba bantu ko bashobora kuba babizereramo. Abashobora kuba babizereramo mu mashare n'abandi bakizerera muri Ezekiel. Mategereze nyine nibagira sinakubwiye ko baba ari inyuma. Nk'uko uri kubivuga. Ngende nyine mu bugunye mu bakurikira. Urubanza ntabwo rushobora kuba ari kuri mu mashare na Ezekiel se. Umuntu akaba ari inzira kanenga. None siko bibiri ivuga. Umuntu iyo by'umwana mutoya ubugingo bwe bumubarwaho ugira ngo se bara nta bugingo bw'abantu bikoreye bagiye kuzajyana ku mwobo wa Gehenome bagasanga bahagaranye na bagati nizeraga muri Ezekiel sinzi ko ari umuhano zinzeraga muri mama Charlene nzi ko ari umuhano niba hari ikintu umuntu abakwiye kwitondera ni uku kuboneramo imbaraga z'ubumana mu muntu wangiza ukabikoreramo amakosa bravo ikintu cyo kurinda ubutumwa bwiza ngo butajyaho umugayo naga abantu benshi bacyumva icyaricyo ariko ni ikintu gikomeye kuvuga ubutumwa bwiza ni kimwe ga Kristo ariko no kuburinda ni ikindi bibaye akaho ndati mwumva ibyo mvuga ntimurebe ibyo none si ibise babakora ndi ngare ariko nzi no kuvuga ndi inyoza ndeze kiyeri nzi no kuvuga ndi numuhanuzi ariko ntimukaje murebe ibyo mvuga ibyo nkora none si ugutubigenze gute
gusa ubajyanye niba ufite Yesu utaraguhinduye ubwo umujyanye nakubwiye ngo umuntu waguye avuga nk'uwaguye kandi wabukora muri banki ngo reka kudasa n'amafaranga wari wabona abantu bacukura toilette basa nitaka nyine kuko babakora muri toilette bacukura toilette ibintu bisohoka mu muntu nibyo bigaragaza uwariwe amabuye baza kugutera oya bayane bibiliya zivuga kiravango niba barenganya babahora umurimo w'Imana n'ukwizera Kristo n'uwo yatumye igihe cyose uzashyiraho icyasha ku murimo w'Imana umenye ko ibyo bintu uri gukora imbere y'Imana atari byiza neza ndeke guhugura ngende intumwa ndumwigisha w'ijambo ry'Imana ndeke guhugura wa mwana wa Paulo ndeke gutesha baraza kubaza kutabasanze iwabo basanga hese basanga hi abose babakurikira babamenye ukuri hehe nina bishira kuri YouTube ubu nge buri muntu wese nge kumusanga nandika muri commentaire ngubye ati ndabimusobanurira nise nabikoreye hamwe mama Charlene akabyumva nundi wari kuzakora nk'ibyo yakoze akabireka Ezekiel akabyumva n'udukurikiye akabyumva hako ibyo bintu mumuzana nibiki byo kubuza abantu ngo ngubutumwa ngo bwa kanaka mu buhekana kuretse message ivuye ku mana hako message iri ni message rusange babikoreye iyo baza kubikora mu rusengero bari kubikoramo nari kujya kuko bari kuba babwirije abakristo mu rugo rusengero babikoreye hano kuri YouTube reka bariho mbakosorere nanjye ninkora amakosa muzankosore baraje ejo bazaba bari kunuka nibyo muzanuka nzaza nabyo mbivugeho niba mutari kugira ngo noneho mubimenye aya bamutende none witegwe guhangana none nzababwira mbabwira icyo bibiliya ivuga nkuko gospel varire nago byemeye mu bwami bw'Imana kumugore ajya mu ruhame kumbuga nkoranyambaga akava ko yaguriye umugabo iboxer ataru uburyo bwose yabarayimuguriyemo natanze urugero ubutamunere zose ziri muri iki ubu Scovia ajya hano avuga ati abagabo bo mu Rwanda bose bagura baba youtuber imbagurira nuza box kuko tamune araho na muntu waburusha his excellence kutugurira box hey foto yese kwataraza asabwa ati mwabana mwe umukuru w'igihugu ari umurusha icyubahiro indi umurusha izina wasanga bari murusha wasanga bari murusha kwandes kana yavuze ko nta uzamuruta ko batazamuruta akoze nakubajije urugero rwiza nti hari kamera ziri muri iki gihugu nyinshi melody ajya kureba shagi baka uzareho kuno babanyuranamo barigana bandi batavuga ati muri kutubyiga titi brown baramufungura kamera zikabura uko zirwana Israel mbonye nakora igitaramo vestine na dorukasi baza tukabirukanga mama Charlene uri umustari nyabaye ko wanazimye uri gushaka uko wigarura ukora inkuru ziraho ngaho ngo wagiye mu kibuga cy'indege na niba ari ibi nayo ngiye kuzajya nifotoza gikano mbivuga ati ndagiye ngo yarazimye atazimase nabagiriye inama yaravuga ati niba mushaka ko Yesu abubaka akabagirira neza musubire ku isoko muvuga ukuri ku ijambo ry'Imana tutitaye kuri ibi byasha imbabazi tuzazi ndemera ko azi kuvuga bye evo aravuga uriya mugore pe urumva muvandimwe aba bantu kwishyira hejuru mukigira nka Herode nibye Imana mwabona birangiye niba ari kintu Imana yanga ni umuntu wishyira hejuru Imana yanga umuntu wese wishyira hejuru ahava akagera guhera mu itangiriro kugeza mu byahishuwe Imana yanga umuntu wishyira hejuru n'abamarayika iyo bizamuye uribuka marayika azanira Yohana ubutumwa bwiza Yohana yihaye kumuramya mbwa ati mwene data wamba bariya kuri umugaragu nkanjye kuri imbata nkanjye watuje ko Imana yonyine yariyo yo kurama hikanga izina ngo ricururira gaburira abantu uhagabura se ubu wageze aha Pastor Theogene ko yatugaburiye ubu wagabura wageze aha kandi rutayisire ko yatugaburiye umuntu wese uzajya wicara nabi azajya tugaburira noneho mbivuge neza uzajya wicara nabi azajya tugaburira sha uzajya wicara nabi wese noneho mbivuge azajya tugaburira nuna turega ngo twayishyize tuzayica umutwe tuyishyireho
Aha roba inama kuri aba bantu baba bakurikiye ibi biri kubera kuri iyi mihanda inama inama eh ku bagenzi bajya mu ijuru bizereraga muri aba bantu avuze neza umukumbi muto yereka nkubwire muhanga amaso ku musaraba umusaraba niwo bendera ryanyu nuwa ubambweho hanyuma abandi barimbukaho mwababwira iki mujye muvuka mu M.Charlene mujye kwa Ezekiel mujye nahandi aho muzabona hose hahiye nababwira iki n'umundi mutegereje kurimbuka ari ku mukumbi mutoya uhanga amaso ku musaraba ubika ijambo ry'Imana mu mitima yabo kugira ngo Imana batayicumuraho nicyo nababwira kigano cyari gospel van iyo ni gospel van